bose baramuzi, bose baramuvuga, bose baramwirahira, abenshi baramuririmba, abandi bafasha abana babo mu gihe bari bavutse babitirira amazina y'uyu mugabo. Uwo nta wundi ni umugabo wubatse icyizere mu mitima y'abanyarwanda benshi, ndetse si abanyarwanda gusa ahubwo ni Afurika nzima, ndetse byaragiye bifata no ku migabane y'Uburayi. Uti ushatse kuvuga ndi, reka mbanze muvugeho gatoya. Intambuko ye, ingendo ye, akizamuka yerekera kuri stage, inda zitonkaga zitangira konka kubera ibyishimo, imitima y'abantu benshi itangira kwakira mu gihe ataranabumbura kanwa. Benshi babihamirisha amarangamutima yabo mu mashyi akomeye cyane, ya matwi, ya mashyi amena amatwi, bagira bati kaci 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 kaci. Uwo nta wundi, reka mbanze mugushyiriraho gatoya, uyu mugabo ubanze umwumve. Imitima y'abantu irahagaze ngo bashaka kubona wangara, ntibazabibona. Mwitante muri kumva bafuri. Imitima y'abantu irahagaze ngo bashaka kubona wangara, ntibazabibona. Amerwe nasubire mu isomo, nzashikama nka Leta y'u Rwanda. Ngira ngo mumaze kumwumva mu ijwi rye rikomeye cyane, mu ijwi rifata amarangamutima y'abantu benshi rikayakurura rikayiyegereza, n'utavugaga agatangira gutinyuka, agahambuka agatangira kuvuga. Uwo nta wundi ni umuhanzi witwa Theo Bosebabireba. Amazina nyakuri y'uyu mugabo ni Uwiringiyimana Theogene. Yamenyekanye mu ndirimbo ze hambere aha nk'iyitwa Ikizurubwa, ndetse n'iyi Bose Babireba ari nayo yanaje no kwitirirwa. Uti kubera iki uyu mugabo umugaruye mu biganiro? Uyu mugabo yubatse, yongeye kubaka icyizere gikomeye mu baturage hagati rwagati mu karere ka Gisagara, aho ni mu ntara y'Amajyepfo, aho uyu mugabo yongeye gufata imitima y'abantu benshi ubwo yazamukaga ku ruhimbi rwari rwuzuye ibyuma. Ndamutse mvuze ngereranije agaciro kabyo, mwabyita gukabya, ariko ntababeshye. Navuga ngo mbaye ukora indirimbo, navuga ngo uriya wari umuziki umwe bita imbaturamugabo. Reka twongere kandi tumwumve. Ufite nabereye hano uyu munsi nibwo umudamu wanjye yaje. Haleluya. Mfite umudamu turesha ariko nshobora kuba musumbamo gake. Naza hano. Bayo. Nimba bari bana mwakiriye nanjye mwiyakiriye. Mumunzanire hano. Ubwo abantu mutari mwamubonye ndamugaruye. Ariko niba batamushyira kuri bafure wenda sinzi ko bikunda. Abakunda Imana muyongere amashyi, nta kindi mwayimarira ni ukuyikomera amashyi byonyine. Ibyo aha ngaha niho umudamu ajya. Ubu murabona tureshya? Oya ndagusumba we. Ubundi tureshya iyo yashyizeho agakweto. Hanyuma ntabwo nenda kumutinza kubera amasaha, ndamushimira ko nawe yatwaranye akaza. Ndabizi ko bitari bimworoheye, niwe nyir'urugo. Njyewe ni nkaho nanjye ncumbikiye, kuko mpagera rimwe na rimwe ngenda. Ubu navuye mu rugo ku wa gatatu, reba n'ubu sindasubirayo. Ubwo urumva rutari urwo, niwe umenya iby'abana. Hanyuma ikintu mushimira, ndashima Imana itarobanura ku butoni. Uko mumureba nyine musumba,
nawe hari ibindi andusha kandi ubwo nanjye ndi mugufi ariko nanjye nabonye wonyine ninene kahoti wowe nawe duhana hanyuma tubyaranye inshuro umunani aya mashini imbaraga y'imana yaduhaye urubyaro yakome uyu mugabo amaze imyaka myinshi mu kibuga arimo araririmbira imana muri ibi bihugu byacu ndetse n'ibindi bihugu byo hirya ku migabane y'u Burayi na za Amerika ndamya neza ko bose bamwirahira numwe mu bagabo bagiye bavugwaho amakuru menshi y'uburyo butari bumwe ndetse yanagiye agaragara ku makamera y'abantu benshi yiyemerera ko bimwe mu byamuvugwagaho ari ukuri koko icyo nshaka kuvuga si ukugaruka ku mateka y'ibyo yemeye cyangwa yahakanye ahubwo nshaka kuvuga icyizere Theo Bose Babireba n'umwe mu bagabo bagaragaye mu giterane gikomeye cyane cyari cyahuje ibihumbi n'ibihumbagaza by'abantu abayobozi bagiye batandukanye yaba abayobozi mu nzego za polisi ndetse no mu nzego z'umurenge ndetse no mu rwego rw'akarere aho yagaragaye yongera kuririmbira abantu maze abantu barishima abantu bongera kunezerwa uwo nta wundi ni Theo Bose Babireba ubwo yahamagaraga umudamu we yamuvuzeho agereranije arangije amuhereza umwanya nawe afata igihe cyo kwivuga uyu mudamu we ubwo yafataga mikoro kwiyumanganya byamurenze yaturikije haleluya tugira ngo ibyuma biramenetse abari baraho bose bafashe mu matwi baripfuka nabwo twabashije kuvugisha uyu mudamu ngo tumenye imba mutima ze byukuri icyaba cyabimuteye ariko uyu mudamu numwe mu badamu bafite amateka y'igihe kirekire umugabo yagiye agaragara mu biterane bigiye bitandukanye ariko adashobora kumwikoza ariko igihe kigeze aza kumugaragaza aho yavugaga ati mugore wanjye ndagusaba imbabazi maze igihe kitari gito naraguhejeje inyuma narashushe nkaho nkwirengagije ariko ngwino noneho dukomeze tugaragarane mu ruhando rw'ivuga butumwa birumvikana mvuze ko uyu mudamu biba byamurenze ntabwo naba mbeshye nta wundi ndi kuvuga ni Theo Bose Babireba birashoboka ko wagiye ukurikirana ibiganiro byacu byinshi by'uburyo butari bumwe ukaba utari bwumve mvuga ku mateka y'uyu mugabo ariko reka nkubwire ngo tera gatebe wicare utuze mbanze mvuge gatoya kuri uyu mugabo Theo Bose Babireba muri iki giterane cyari kirimo abantu bagiye batandukanye abazungu ndetse n'abirabura ni igiterane cyari gifite intego yo kurwanya ibiyobyabwenge ariko by'umwihariko uyu mugabo akaba yari ku ruhembe rw'abahanzi bakomeye muri gospel muri iki gihugu cy'u Rwanda bagomba kuririmba muri icyo giterane yongeye kubaka icyizere mu mitima y'abanyarwanda iryo jambo ndigarutseho kenshi ntabwo ari ugutaka ntabwo ari ugukabya kuko uwavuga yuko akabije nuwaba mu by'ukuri ashatse guhindukirira umurwanyi uyu mugabo ariko numwe mu bagabo bubatse icyizere ku buryo budasanzwe gisagara we gisagara waragenderewe gisagara wavuzwe imyato gisagara wongeye kwirahirwa gisagara wongeye kubakirwa icyizere muri iki giterane hagaragaye abantu benshi bihana bafata imyanzuro barahinduka bamanika ibiganza ndetse benshi muri bo bakira Kristo nk'umwami n'umukiza reka nkomeze kubararika mukomeze gukurikirana byinshi kuri iki giterane ndetse n'ibigwi by'uyu mugabo mugira amahoro murakarama
ndenda gusa nusubiza inyuma mo gake kuko kuvigiye nabereye hano uyu munsi nibwo umudamu wanjye yaje haleluya mfite umudamu turesha ariko nshobora kuba musumba mo gake naza bayo nimba bari bana mwakiriye nanjye mwiyakiriye mumunzanire hano ubwo abantu mutari mwamubonye ndamugaruye ariko nibatamushyira kuri bafure wenda sinzi ko bikora haleluya abakunda imana muyongere amashyi nta kindi mwayimarira ni ukuyikomera amakizana ibyo ahangaha niho umudamu ajya ubu murabona tureshya oya ndagusumba wewe ubundi tureshya iyo yashyizeho agakweto hanyuma ntabwo nenda kumutinza kubera amasaha ndamushimira ko nawe yatwaranye akaza ndabizi ko bitari bimworoheye niwe nyir'urugo njyewe ni nk'aho nanjye ncumbikiye kuko mpagera rimwe na rimwe ngenda ubu navuye mu rugo ku wa gatatu reba n'ubu sindasubirayo ubwo urumva rutari urwo niwe umenya iby'abana hanyuma ikintu mushimira ndashima imana itarobanura ku butoni uko mumureba nyine musumba nawe hari ibindi andusha kandi ubwo nanjye ndi mugufi ariko nanjye nabonye uwo nyine ni inenekaho tuwe nawe guhana hanyuma tubyaranye inshuro umunani ayo mashini imbara y'imana yaduhaye urubyaro yakome hariho barindwi kandi bose nge nawe baradusumba bose baradusumbye umuremure muri twe byasaba ko njye nawe twiteranya kugira ngo tureshye nawe w'umuhungu hanyuma ndagira ngo yongere abasuhuze hanyuma njyewe nkomeze ibyanjye ariko anagume hano aze kumufasha basuhuze twumve muri aho ndabashuje mu izina rya Yesu mukomere imana amashyike cyarangiye yabasuhuje nangaga ko mwagira ngo wenda nashatse umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga ariko aravuga bumvishe ko azi gutera haleluya hanyuma tumaze kumva umumaro n'ubutumwa bwiza bukorwa n'abadasigana yego twumvishe ukuntu byatangiriye ku nzahuke niwe muntu numvishe utunze abantu benshi mu rugo iwe ngewe abo mfite navuze bariya ariko nabo bimbiza ibyuya ntabwo nakubeshya kandi urumva ntibagera ku icumi ariko ibaze umuntu ufite makumyabiri barenga mutungeho ibiganza muvuge ngo imana imwongere imbaraga hariya haruguru ntihari uriya mubyeyi wo bita mama asia haje igitekerezo ko tugomba gutanga ituro rya mituweli hano mbonye umuntu ufite igikoresho akizane ndaririmba muzanire icyo gitenge mbonye ari igitenge cyangwa ibase nimubona n'ingunguru muyizane abo bantu bayuzuza amafaranga gusa aba bantu batanze umwe buri muntu atanze mituweli imwe imwe ntabwo zakuzura ingunguru umuntu wumva nawe yafatanya natwe tugafasha abatishoboye ushobora kuba warayitanze waratangiye umuryango wari ko hari umuntu bitarakunda kandi tugeze mu kwa cyenda icyiciro cyaratangiye nimba wabikora urabikora ndimo ndirimba nibyo ababishyigikiye mugire gutyo no mu itente abashyigikiye ko icyo kintu cyakorwa ndimo ndirimba hanyuma abadasigana ndimo natangiranye nabo murashaka iyi mu ndirimbo zasabwe harimo indirimbo ivuga ngo imitima y'abantu irahagaze ngo abashaka kubona wangara ntibazabibona mwitente muri kumva bafure imitima y'abantu irahagaze ngo abashaka kubona wangara ntibazabibona amerwe nasubire mu isaho nzashikama nka leta y'u rwanda n'indangiza nihesha agaciro
yeriri mukera yeriri mukera ameze ko batazakorwa n'isoni bazamura ibiganza mukomere imana amashyi barinde gukorwa n'isoni mu buryo ubwo ari bwo bwose iyo ngiyo itaraza kuko iri muzasabwe badushyiriyeho indirimbo ivuga ngo ingoma yawe niyogere turebera indirimbo yitwa ingoma abashyigikiye ingoma y'imana barahita bashyira no muri mituweli We'll be right back.